reka ngusubize kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane aho udahwema kutwereka ko ubana tw'umunsi ku munsi aho uherereye hose waburi mu gihugu cy'u rwanda cyangwa se uri hanze y'igihugu cy'u rwanda reka tukwifurize gukomeza kugubwa neza cyane none reka tubonereho kuguhikaze muri iyi nkuru oya none inshuti tumukundwa rero nyemerera turebere hamwe izi breaking news natwe natwe na, atukui, na makuru mashya arimo aratugeraho muri kano kanya inkuru nziza irimo iragarukwaho haba kumbugankoranyembaga ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanye hanyuma yuko bamorki edwar wabayeho w'urubyiruko hano mu gihugu cy'u rwanda ahawe imbabazi na perezida wa repubulika y'u rwanda is eceens paul kagame nkuru nziza irimo iragarukwaho nuko uyu mugabo bamuriki Edouard yaje kuba yahabwa imirimo mishya ushora kwibaza utese iyo mirimo mishya Edouard bamuriki yaje kuba yahabwa ni niigihe byose rero tugiye kubisasanurira muri iyi nkuru yanone kugira ngo uze gusobanukirwa neza ibyaya makuru Akum kugenda agarukaho cyane haba ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanye bampurikeedwari n'umugabo wagiye agaragaza kenshi mu ruhamiko yabayeho ubuzima butari bwiza mu gihe cyo kwe haba mu mashuri abanza ayisumbuye kugeza arangije ayisumbuye mu mbwirwaruhame zigiye zitandukanye akaba yaragaragaje ko butari ubuzima bwari bumworoheye dore ko gisoza amashuri ye yisumbuye aho yabaga mu cyari wabinyamashiki yaje gufata umwanzuro wo kwinjira mu mujyi wa kigali ubundi agera mu mujyi wa kigali atangira gucukura imisarane cyangwa se imyobo nk'uko nawe yakomeza kugenda bigarukaho mu mbwirwaruhame yagendaga nkuyu mugabo rero bimwe mu byatumye akundwa n'ingeri zitandukanye doreko bitewe n'uko avuga ze atebya ndetse anatebya ibi bikaba byaratumye uyu mugabo yigarurira imitima y'abatari bacyano mu gihugu cy'u rwanda uhereye ku mwana muto mutoya cyanditse ukageza ku basaza bashesha kanguhe uyu mugabo yagiye yigarurira imitima y'abantu benshi bagiye batandukanye bitewe n'uburyoke yasitsagamo ndetse anatebya muri sipici z'imbwirwaruhame yagenda agatanga ahantu henshi hagiye hatandukanye uyu mugabo rero amakuru ari kugenda agarukona uko yaje kuba yahabwa imirimo mishya nyuma y'uko yari amaze imyaka igera muri ibiri gereza amuriyegereza yamugerageho yari afungira icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi akoreshejwe uburiganya ndetse no gukoresha ububasha ahabwa n'amategeko mu bintu bitari byiza uyu mugabo nk'uko amakuru ari kugenda amugaruka aho rero yaje guhabwa imirimo mishyararira nawe tugiye kuza kugaruka uwo muri iyi nkuru icyo tugusaba turagusaba dutega amatwi tukagera ku musozi w'inkuru kugira ngo uze gusobanukirwa neza ibyaya amakuru akomeje kugenda yishimirwa n'abatari bakeya kuri ba mporiki eduard iyi ni inkuru nziza yashimishije abantu benshi yiyongeye kuri iyi nkuru nanone yaje gushimisha abantu benshi ubwo bumvaga inkuru nziza abivugwa ko perezida wa repubulika y'u rwanda hizi egiselensi paul kagame yaje guha imbabazi bamureke Edouard bikaba byarishimiwe n'abatari bakeya ndetse bikaba ari byishimo bikomeje ubwo aje kuba ahabwa indi mirimo mishya dore ko abantu benshi bari barakomeje kugenda bavuga ku uyu mugabo ntakini kintu azakora uretse kuba umuntu usanzwe cyangwa se kuba umuturage usanzwe ariko bikaba bivugwa ko uyu mugabo nkuko nawe yagiye abyitangariza akuba atabona akazi kandi muri leta bitamubuza kuba gira ibindi akora ndetse akaba yakorera igihugu cyamubyaye mbere yuko tugaruka ku mirimo mishya bamoreke edouard yaje guhabwa nyuma yuko afunguwe avuye muri igereza y'amageragere mu gihe kigana n'imyaka ibiri yose yariamaze mu gihome agororwa muri gereza y'amageragere reka tugusabe gukanda kuri sabune cyangwa se abosicribe ahantu nibagirwe gukanda kunzogera kugirango nitujye dushyiraho amakuru notifikasi uyzibonre mu bambere inkuru zacu jya uzikurikira

yabo nyuma y'uko uyu mugabo rero afunguwe avanwe muri gereza y'amageragere ahawe imbabazi na hizi egiselensi paul kagame perezida wa repubulika y'u rwanda akigera hanze abantu benshi bakomeje kugenda batanga ibitekerezo bavuga bati se uyu mugabo ako ahawe imbabazi akaba ageze hanze se ari buze kuba yakora iki uyu mugabo rero abantu benshi bakomeje kugenda bamugarukaho cyane bamwibasira ariko uyu mugabo nawe mu gusohoka hano hanze mu kugera hanze akaba yaranditse ibaruwa irimo amagambo akomeye cyane aho yashimiye umukuru w'igihugu amuhaye imbabazi bigaragara ko uyu mugabo ah, bamurikie eduwari kuba yanditse baruwa yayanditse bimuvuye ku mutima adore ko abantu benshi basomye iyi baruwa bishimiye amagambo yari ayikubiyemo uyu mugabo mu ifungwa rye cyangwa se mu iburana rye yagiye asaba imbabazi yandika amabaruwa agiye atandukanye asaba imbabazi uyu mugabo rero abirangira aje gukatirwa yoherezwa imageragere mu kugera imageragere rero aza kongera kujurira mu ijurira ryiwe aribwo yaje kuba yakatirwa noneho igihano nta ariko mu gufatwa k'uyu mugabo bamurikiye duware nk'uko ribu yaje ku bitangaza igihe yakorwagaho iperereza bahise banzura ko afungirwa mu rugo iwe dore ko yafungiwe igihe kigeze mu mezi atatu ari we mu rugo nyuma yo gufungirwa mu rugo iwa amezi atatu nibwo yaje kuba yasohorwa ajyanwa kuba yafungirwa imageragere ariko abanje kunyura mu rukiko aburanye inkuru y'uyu mugabo yagiye igarukaho kenshi ku mbuga nkoranyambaga abantu benshi batanga ibitekerezo bavuga bati uyu mugabo nafungwe yari yararenzwe dore ko yanigeze kugaragaza ko amaze kugeza miliyari y'amafaranga y'u rwanda kuri konti benshi rero bagendaga bavuga bati uyu mugabo ashobora kuba yaragambana yaragambanarwa mu by'ukuri ntabwo yari yarigeze agambanirwa ahubwo amakosa ye yaje gukora ndetse hari nayo yarabereye muri gereza imageragere arimo ararangiza bihano bye yari yarakatiwe dore ko yari yarakatiwe imyaka itanu ndetse ntihazabu ya miliyoni mirongo itatu z'amafaranga y'u rwanda muri iyi myaka itanu rero nk'uko byakomeje kugenda bigaruka akaba yaramazeyo imyaka igera muri ibiri ibiri n'igice gutyo ariko rero yaje kuba yakumva nawe inkuru nziza nk'uko yabigarutseho kenshi yishimiye iri babarirwa rye dore ko anakigera hanze rwose yabigaragaje ku mutima ze ndetse abivuga abikuye ku mutima cyane mu magambo akomeye yarakubiye mu ibaruwa yaje kuba yakwandika ashimira umukuru w'igihugu hizi egiselensi paul kagame uyu mugabo rero amakuru ari kugarukwaho n'uko akigera hanze yaje kuvuga ko adakwiye kwicara ahubwo akaba yishimiye yinjiye mu bwenshenyeri bwo kubakisha aho rero ubu ngubu agiye kuba rwiyemezamirimo ndetse akajya yubakisha inyubako zigiye zitandukanye mu mujyi wa kigali ndetse no hanze y'umujyi wa kigali ndetse n'imihanda ibyo byose rero akaba agiye kubamo rwiyemezamirimo nk'uko yaje kuba yabyitangariza

by'izu bishemeretse nabyo binenge kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye tukugeza amakuru mu ubuhanga amakuru acukumburana ubushishozi ndetse amakuru yizewe cyane wakoze kubanatwe rero cyaw cyaw baybay amakuru nika agaruka